imyiteguro ntiyoroshye kandi nuwo bazawura ntiyoroshye birumvikana bari inyamata umunsi kundi niho bakorera camp yabo ariko myitozo bayikorera inyamata of course ndetse no kuri stade ya Kigali inyamirambo abakinnyi 16 batangiye camp cyangwa se icyiciro cya kabiri cy'imyiteguro kuva ku itariki ya 26 baje kuba biyongeraho rero abandi bakinnyi babiri b'abanyarwanda bakina hanze y'u Rwanda abo ngabo ni Medi Kagere ndetse n'umugabo witwa Rwatubyaye Abdul wavuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu nguyu we championa y'iwabo yararangiye cyari kigezweho muri Amerika nibijyanye no kugura no kugurisha abakinnyi ariko nabyo byarangiranye n'umunsi wo kuwa gatanu birumvikana aba bombi rero bakaba biyongeye ku bandi bakinnyi ikipe y'igihugu y'u Rwanda ifite mu myiteguro ubwo bamaze kuba 18 of course kugira ngo bakomeze kugenda basunika ibijyanye n'imyiteguro kuko umukino wo nitariki 13 nta kizahinduka ni 11 ni 11 byanze bikunze ni Medi Kagere ugarutse muri ekipe y'igihugu nyuma yuko afite ikibazo cy'imvune abaganga bari buze kumureba neza bakemeza ko bazamukoresha cyangwa batazamukoresha kuko urabizi muri Simba yaramaze imikino ibiri hafi nyiranga adakina cyangwa itatu bisa nkaho rero aba bakinnyi bose kuba bo batangiye kuza ndetse na Rwatubyaye Abdul umwe nawe mu badefenseri beza bari mu Rwanda uyu munsi wa none dufite n'imikino iheruka nibo bagendaga bayikina niwe wagendaga yikina ndetse na Nirisarike Salomon turi buze kugarukaho ariko urareba ugasanga ko ni muri ya crise yo gutegura ekipe y'igihugu bigaragara ko nyine bitakorewe igihe cyangwa se bitagenze neza cyane ariko nanone ntago abanyarwanda bakwiye kwiheba igisigaye ni ukuba bafatanyiriza hamwe kugira ngo barebe uko buri muntu yakora akazi ke neza yaba ari uwo mutoza yaba ari abashinzwe gupanga ingendo baba ari abakinnyi bari mu kibuga yaba ari umufana buri wese agakora akazi ke neza pita kugira ngo ekipe y'igihugu bayishyigikire izagende barebe ko babona intsinzi muri Cap Verde ni umukino nk'uko wari ubivuze uzaba ku itariki ya 11 z'ukwezi gutaha uwo kwishyuka ku itariki ya 17 Ya yeah, of course nguko uko bimeze bafite Cap Verde mu uri uku kwezi kwa 11 tariki 11 ndetse na tariki 17 ni igihe kitari kirekire ugeranyije naho bigeze bitegura cyangwa sugeranyije n'igihe batangiye bitegura ubu bazahura nawe n'ekipe nayo imeze neza muri rusange bijyanye no guhaguruka I Kigali berekeza muri Cap Verde Ferwafa itangaza yuko bishoboka ko tariki 7 cyangwa tariki 8 ariko abakinnyi b'igihugu b'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi bazaguruka I Kigali bakerekeza muri kira gihugu ikindi kandi barimo kuganira kukuba iyi ekipe yazagenda n'indege yayo prive kugira ngo bizaborohere guhita bagaruka I Kigali n'ubundi gutegura umukino wa kabiri n'ubundi bazahita baburamo n'ikipe yitwa Cap Verde byaborohera unarebye kuko bavuga bati amakosa yabayeho kuri Cameroon bajya muri Cameroon na ikabatanga I Kigali byari ibintu bikomeye cyane cyangwa se bari bagiye muri Mozambique nibyo Cameroon yari ije gukina nabo hano I Kigali ariko Cameroon yafashe indege ibatanga kugera I Kigali kubera ibintu byo kugenda bategatega ibyo byose rero nibyo birimo kugenda bakora kugira ngo amakosa yabayemo ubushize atazongera kuba nguko rero uko bimeze gusa ntabwo umuntu yavuga ko yava kuri ino nkuru atabwiye ko umugabo witwa Nirisarike Salomon uyu nguyu yarategerejwe I Kigali ko azaza gukorana imyiteguro n'abandi bakinnyi b'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi muri Cap Verde na Jihad ndetse na Yannick Mukunzi gusa uyu nguyu kimwe n'abandi bakinnyi bagera kuri bane b'ikipe ya Pionic akinira muri Armenia baje gusanga yaranduye COVID-19 bivuze ko yashyizwe mu kato k'iminsi 14 kandi iyo minsi 14 n'ubundi bisabisa naho n'ubundi mukino wa u Rwanda Cap Verde uzabamaze kuba twanayibara tukabireba uyu munsi wa none turi ku itariki ya 30 so iminsi 14 ni ukugera ku itariki ya 16 sibyo 16 umukino ubanza w'u Rwanda na Cap Verde uzaba warangiye so sinzi rero ariko ubwo nabwo ni mu gihe ataba cyangwa se muri iyo minsi 14 baba bakomeje kugenda bamupima basanga ari negative nyuma y'iyo minsi 14 icyo gihe nibwo yazajoininga abandi bigendanye n'ubushobozi bazaba mubonaho cyangwa se n'urwego bamukeneye gusa ni igihombo kuri ekipe y'igihugu kuko byibura n'umwe mu bari barimo barakina n'umwe mu bo bavugaga bati
webyibura ashobora kuba wenda afite iyo fitness iri ku rwego rwo hejuru uyu munsi wa none kuba atazaboneka cyangwa se corona kuba itumye atazabasha kwitabira ubutumwa bw'ikipe y'igihugu ni igihombo apari ibyo ngibyo ni n'umukinnyi mwiza muri defense kongera ajya gafata Emery Bayisenge umwe mu bo abantu bavuga wari gufatanya na Rwatubyaye cyangwa Sundi hagati ya Ange cyangwa Thierry nawe yagize ikibazo kivune anava muri kampu imyitozo tarangiye ngo rero uko bimeze n'undi mukinnyi utazaburi kumwe n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Mashami Vincent yahamagaye undi ni Kevin Monepake uyu mugabo w'umunyarwanda ufite n'ubwenegihugu bw'Ubufaransa uyu nawe amahirwe yo gukina u Rwanda arimo kugenda ayoyo ku munsi kundi nyuma y'uko ahamagawe nta reaction y'imwe ndetse na Ferwafa bavuga yuko Mashami Vincent akomeje kuganira nawe kugira ngo barebe nibazemera kuza gukina ikipe y'igihugu y'u Rwanda imyaka imaze kugera muri za 30 nta kipe y'igihugu nimwe yari yakinira abantu bavuga batenda ku Rwanda yaremeye kurukinira yaba yarabikoze nko kugira ngo wenda arebe ko ubuzima bwe bwose butazarangira muri carrière ya football nta kipe nimwe akinye ariko n'uyu munsi nta reaction nimwe yari yakora nyuma y'uko ikipe y'igihugu y'u Rwanda imuhamagaye ikipe yahamagawe tariki 20 n'icyenda z'ukwezi kwa cyenda nibwo yaje guhamagarwa hanyuma ibijyanye n'imyiteguro byo ndumva barabitangiye ku itariki 9 z'ukwezi kwa 10 ibya Kevin Monepake Peter ntekereza ko ntagari ikintu cyoroshye ntagari ikintu cyoroshye kuko kuri iyo myaka ye 30 ndumva numwe nibiri abiri gusatira numwe ari gusatira 30 numwe n'umukinyi amavuba keneye icyo nikimwe yego aramukeneye kuko shampiyona yabo irimo irakinwa ikindi na shampiyona kinamo iri hejuru ya shampiyona y'u Rwanda sibyo arakenewe muri ekipe y'igihugu nyuma yuko akenewe we ubwo akaza gukora interview akavuga ko azakinira amavubi nyuma y'icyo ngicyo niki cyakurikiyeho kuri federation cyangwa se kuri ministry cyangwa se kuwundi muntu wese waba ubishinzwe hari ikindi kintu twigeze twumva nta na kimwe ni ukuvuga nimba umukinnyi yarerekanye ko afite ubushake bwo kuza gukinira ikipe y'igihugu amavubi uyu munsi wa none kuva icyo gihe yabivugiye tukaba tutarigeze twumva byibura either umutoza w'ikipe y'igihugu cyangwa se undi muri jendi w'ikipe y'igihugu mwari yabiroroshye ko bari kohereza yo Desire Mbonabucya akajya kumuvugisha ariko uwo Desire Mbonabucya we federasiyo imufata gute icyo ni kimwe abashinzwe umupira w'amaguru bamufata gute abandi bariyo hari n'abandi benshi bariyo n'uyu na ba Jimmy Mulisa bajya kumureba ntekereza ko Jimmy Mulisa kuba yagenda kureba Kevin Monepake bakaganira n'abandi bari mu zindi nzego bajya no kuvuga ko uvuze ngo ohereje umuntu aturutse mu gihugu cy'u Rwanda hari abantu b'aba sportif benshi bakora muri za ambasade ku mugabane burayi bakora muri za ambasade z'ibihugu bitandukanye ku mugabane burayi mushobora kuba mwahereza ubutumwa muti dushyirire Kevin Monepake genda uganire nawe iki n'iki nkeka ko wenda turaza no kubivugaho tugeze kuri makuru yo muri Afurika Congo nyuma y'umukino wa Paris Saint Germain ba delegation iturutse muri Congo ivuye muri Congo yagiye kuganira na Wan Bissaka nyuma y'uko babonaga ko ni umukinnyi nyine wifuje gukina ubwongereza ariko ubwongereza butarahamagara n'inshuro n'imwe ngibyo ubwo rero nguyu Kevin Monepake amahirwe ye ngari arimo kugenda yoyoka abanyarwanda bavuga ko yenda bashobora kumubona ariko bisa nk'ibiza kurangira nabyo bidakunze byongera kuri Sugira Hanese bita byumvikana koko Peter reka tubirebe bita byumvikana ko abaye mu burangare uyu munsi wa none Sugira Ernest yaravunitse Kagere Medi twari turimo tuvuga wari umaze iminsi arimo arakina afite imvune arimo gukira Jacques Tuyisenge akirutse malariya abo se ba rutahizamu b'Amavubi bakina urambwira ko nimba amahirwe u Rwanda rwari rugize rwo kubona Kevin Monepake yemeye kubakinira nyuma y'imyaka myinshi babishaka ntibaze guhuza uyu munsi wa none hakaba nta muntu we yerekanye ko abikeneye reka we yaranabivuze yaravuze ko yifuza kuba yakinira ikipe y'igihugu cy'u Rwanda nyuma y'uko yifuza ku Faransa n'ibikunda hakaba nta muntu n'umwe wigeze agerageza wenda ibya telefone byo byose si twabimenye ndara bamuvugishije kuri telefone ariko Kevin Monepake aba bakinyi baba baravukiye hariya eba baba ari abafaransa donc baba nyine baba babayeho nkuko bariya babayeho tubona bariya ba Mbappe bandi ariya mu Bufaransa niko nabo baba babayeho ariko ni ukuvuga kuba yabyemeye ntabwo bivuze ngo direct we numuhamagara arahita yurira indege ahita aza irifo kugenda mukicarana ukamubwira icyo umushakaho nawe akagira byinshi akubaza ubundi icyo gihugu kimeze gute igihugu ashobora kuba aherukamo afite imyaka 3 nkuko yabivuze icyo bita bikwereka ko nimba umukinnyi yaravuze ko yarerekanye ko ashaka gukina ikipe y'igihugu we wakoze iki kugira ngo umuteri izo mbaraga zo kuza gukinira ikipe.